nyagasani Yesu navane namwe amagambo yo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani muri cyo gihe abayahudi barijujuta bitewe nuko Yesu yari yavuze ati numugati wamanutse mu ijuru maze baravuga bati uriya si Yesu mwene Yosefu se na nyina ntitubazi ubu ashobora ate kuvuga ati namanutse mu ijuru Yesu arabasubiza ati nimureke kuvugana mu ijujuta nta ushobora kungeraho atabihawe na data wanyuhereje nanjye nkazamuzura ku munsi w'imperuka mu gitabo cy'abahanuzi haranditse ngo bose bazigishirizwa n'Imana umuntu wese wumvise data akigishwa aransanga nta wigeze abona data uretse waturutse ku Mana uwo nguwo niwe wabonye data ndababwira ukuri koko uwemera agira ubugingo bw'iteka nijye mugati w'ubugingo basogokuruza banyu baririye manu mu butayu maze bararenga barapfa nk'uyu mugati wabanutse mu ijuru kugira ngo uriye wese ye kuzapfa nijye mugati muzima wamanutse mu ijuru uryo mugati azabaho iteka kandi mugati nzatanga n'umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo iyi ni vanjiri ntagatifu Kristo Yesu akuzwe uyu munsi turakomeza kumva inyigisho nyagasini Yesu ijyanye n'umugati nyabuzima kuwo mugati uzabeshaho isi ari umubiri we n'ikinyobwa kikaba amaraso ye nibyo bizahesha isi umukiro ariko rero mbere yuko ngaruka kuri ivanjiri ndagira ngo twumve ibyo basomye mu isomo rya mbere mu gitabo cya mbere cy'abami twumvise amateka ya Eliya Eliya avuga ati nyagasani ntacyo ngishoboye ikiza nuko napfa ubugingo bwanjye ukabutwara kuko ntaruta abasokuruza banjye Eliya ageze mu kaga ageze aho yifuza gupfa ngo ntacyo agishoboye ntacyo ngishoboye iryo jambo buri wese aritekerezeho ibyiza nuko napfa nyagasani ntacyo ngishoboye ese warivuze ryari ni ryari wacitse intege ukumva urihebye ukumva koko ntacyo ukiri cyo mu bantu ukumva ko ntacyo ukiri cyo mu buzima ukavuga uti ibyiza nuko napfa ibyiza nuko nabireka nabivamo ibi narindimo ubu butumwa nari narahawe ni ryari wenda ntibirakugwirira ariko ejo bundi bizakugwirira ugeraho wiheba Eliya ageza ahangaha rero avuye hehe dusubira inyuma gatoyi turibuka ukuntu umuhanuzi Eliya tumwita umuhanuzi w'inkaka umuhanuzi w'umuriro yari yarateje amakuba umuryango wa Isiraheli kuko ibwami bari barimitse ibigirwamana umwamikazi Yezabeli yari yarimitse ibigirwamana muri Isiraheli yaraganje umwami wa Isiraheli akazi maze Imana barayihigika Imana barayimura Eliya avuga ko bagiye guhura n'ibibazo by'inzara inzara yoreka igihugu gihe kirekire Eliya aragaruka aravuga ati Imana irabadohoreye
imvura igiye kugwa atari ko abo bahanuzi bibigirwa mana abo bahereza bitambo abo bahanura binyoma nibaze duhangane mbere kimana nzima tuzi ukuntu byagenze ku musozi wa Karmel ukuntu abo bahereza bitambo baza Bahali baje Eliya gahangana nabo basagaga 400 maze akabereka ko imana ye ari imana koko y'imbaraga bari basenze ngo imana zabo zitwika ibitambo bari bashyizaho ariko biranga ku kirengarenga Eliya ati reka nze mberekerera imana nyayo imana nayo iramusubiza imusubiza idatinze maze ngo imanura inkuba y'umuriro itwika igitambo yari yateguye bose barabyemera barabishima bati dore imana Eliya bikirangirire aho umustari agira amasukse ariko rero bituma ava mu butumwa bwe bituma ava mu nshingano ajya ku ruhande atangira kwitwara nk'abantu noneho ananirwa kujera amasukse yari amaze kugira ananirwa kwitwara uko imana yari yabiteganije bose bari bemeye ko ari imana nyakuri yewe nababahereza bitambo babari nabo bari bemeye baryamye hasi ariko Eliya ngo ntabwo yashizwe aho ngaho yitwaye nk'umuntu ati byo mwakoze murabiryozwa tuzi ukuntu yafashe inkota bose arababaga saga 100 narabica kwitwara nk'umuntu kwihorera reka mbishyuze ibyo mwakoze kandi bari bemeye nabo bari kumwe n'abandi ngo baryamye hasi ariko Eliya ati ndabasogota biraba bimugiraho ingaruka rero byamugizeho ingaruka umwami Yezabeli nawe aravuze ati uge nge aramukurikira n'ingabo n'amafarasi nuko Eliya yomonganye mu butayu rero nahangaha tumubonye ibyari imaze kuba yahise ahunga ngo aragenda ararorongotana iyo mu butayu agenda hari nawe yijujutira imana n'inzara n'inyota nyagasani nakurwaniye ishyaka reba ibyo nakoze none dore kuki utantabara kuki tutari kumwe ntako ntagize naritanze none dore ibyo unkoreye none ibyiza nuko napfa ntacyo ngishoboye ahangaha rero niho hakomeye ngo ntacyo ngishoboye ese ni ryari wumvise ko hari icyo ushoboye nuko wari wiyuzuye nyine wumva ko ari ukora ukongera ugakora ugategeka ukabwiriza bakakumvira aho kumva ko wabaye igikoresho cy'Imana ko ari Imana yagushoboje buri wese yumva aho ngaho ngo ntacyo ngishoboye ubundi se wari ushoboye iki ibyiza nuko napfa Eliya arihebye nawe kandi wenda waba wihebye cyangwa warigeze kwiheba ukavuga uti ntacyo ngishoboye dore navuye ku kazi dore ndumushomeri dore urugo rurananiye singishoboye kubana nawe tugomba kubana abaturanye abavandimwe akazi dore nararwaye nararembye narwaye diabete narwaye pressure narwaye umutwe narwaye depression narwaye ibintu narwaye biriya singishobora kujya mu murima ntacyo ngishoboye nyagasani ibyiza nuko wankuraho nanjye nkagenda aho no kwibeshya yivuze ngo ntacyo ngishoboye kuko nibindi witwa ko washoboye ni Imana yabigushoboje ni Imana yaguhaye uburyo bwo kubisohoza iyo mana kukitaguha gutsinda nibyo bigeragezo bindi bituma ucika intege iyo mana ntaho yagiye iracyafite imbaraga emera ko ibyo wagezeho ariyo yabigushoboje uyihindukirire uyibwire ko wari warayibagiwe
muri cya gihe wari ugifite imbaraga muri cya gihe washoboraga ko wibagiye ko yari yagushobozaga kuti Yesu nayishimira none dore urageraniwe ubu nibwo uvuze ngo mbivuyemo ndabiretse uru rugo ndaruretse aka kazi uyu murimo ndawuretse yewe n'ubu buzima ndaburetse hari nabageraho bakabwiyambura kubera kwiheba ntawe bitashyikira Eliya yari umuhanuzi w'Imana yari akomeye avugana n'Imana ariko nawe yageze aho ngaho ntihagira ukeka ko akomeye ntihagira ukeka ko bitamushyikira Pawulo mutagatifu ati nabahagaze muri itonde mutagwa ejo nibigushyikira uzamenye ko Imana ihari kandi niba hari icyo wumva ushoboye ubu ngubu menya ko atari wowe ugishoboye ahubwo ko ugishobozwa maze ujye uhora usaba Imana imbaraga zo kutiheba zo guhora mu murimo zo guhora uhagaze muri ubwo butumwa zo guhora uhanganye n'ubwo butumwa bwawe ntucike intege Eliya rero n'ubwo bwose atari yabisabye yari yasabye gupfa yumvaga ntacyo kivuze yumvaga ari ubusa ubusa nta gaciro agifite mu bantu wenda nkawe uko wiyumva kuko nta kintu kinjiza ntugihembwa nta jambo kigira ntibakiguha agaciro wenda urashaka gupfa ngo yaguye agacuha arasinzira ariko Imana ntiyamutereranye ntabwo Imana yaje ngo imutunge urutoki ngo wamwicanyiwe ibyo wakoze ni ibiki nawe byishyure oya yohereje umumarayika ngo aramukomanga nk'umubyeyi ukangura umwana wahondobereye atariye byukurye Eliya byukurye ngo maze akangutse yumva impumuro y'umugati wokeje neza ngo abona n'urweso rw'amazi ng'Imana yacu ntabwo ituryoza amakosa twakoze ntabwo itwishyuza intege nke zacu ntabwo iduhora ibyifuzo bibi byo mu mubiri wacu byo mu buzima bwacu ahubwo buri gihe iba yiteguye kudutera imbaraga kuguha morali y'urugendo kuguha icyerekezo cy'aho ugomba kugera ngo Eliya yarabyutse arafungura maze ngo arongera arahondobera umumarayika aragaruka arongera ngo aramukomanga byukurye ntabwo araho urugendo rurangirira saha ngaha angaha bavandimwe tuhumve neza ntabwo urugendo rwacu rurangirira aho twacikiye intege ubutumwa bwawe saho ngaho aho ujye uzirikana Imana ikohereza byukurye urugendo ruracyari rurerure Eliya yarakunze arabyuka arafungura maze ngo atore imbaraga z'iminsi 40 n'amajoro 40 imbaraga z'iminsi 40 n'amajoro 40 bavandimwe muri uwo kwiheba kwacu muri uwo gucika intege kwacu muri ibyo bitekerezo bibi byacu byo kwiyambura ubuzima byo kumva ko ntacyo turi cyo nta gaciro dufite mu buzima nyagasana duhe imbaraga ntabwo duhe ibidasanzwe yamuhaye umugati usanzwe yamuhaye amazi asanzwe ntabwo yohereje umumarayika ngo amubwire ngo dore ifarasi yigendeho dore amabara y'abamarayika ngaya yagendeho hanyuma uhunge wihuta oya nta kintu yamuhaye kidasanzwe amaguru yawe ibirenge byawe umutwe wawe umutima wawe ngiki Imana ihimbaraga nibyo yaguhaye nibyo isanzwe yaraguhaye
nabida sanzwe ntabitangaza bindi izagukorera ahubwo ibyo yaguhaye nabyo bwabyo ni gitangaza ibyo birenge ayo maguru uwo mutima ayo maboko ayo maso bikoreshe nyagasani arabiguheramo imbaraga kugira ngo usohoke muri icyo kibazo usohoke muri uko kwiheba usohoke muri uko gucika intege usohoke muri uko kumva ko ugomba guhunga ubutumwa yaguhaye ndabisubiramo ntabwo yamuhaye ifarasi ngo imuhungishe ntabwo umumarayika yamubwiye ngo reka nguheke nkugurukane nguhungishe yaramubwiye ngo dore ibiryo tora imbaraga fata imbaraga maze ugende ntabwo yatinye ijoro ntiyatinye amanywa n'izuba ryayo n'inyota yaryo ngo yaragiye kurindagera ku musozi w'Imana bavandimwe ngo urwo rugendo rwacu natwe imbaraga Imana iduha mu ijambo ryayo mu masakramentu yayo nizo mbaraga zizatuma tugenda imitaga n'imitaga imyaka n'imyaka kugira ngo tuzagere kuri wa musozi w'Imana twese turangamiye aho tuzahura nayo tukabana ubuziraherezo turangabire urwo rugendo ubudacika intege Yesu Kristo nibyo yongeye kubwira abayahudi nije mugati wamanutse mu ijuru nije kiribwa nije kinyobwa kandi uzakirya uzakinywa azagira ubugingo buhoraho iteka ibi twibukiranye ko yabibabwiye igihe aramaze gutubura imigati bagaha imibiri yabo bagaha ibifu byabo bakishima maze bakaza bamushaka kugira ngo agumye ahe imibiri yabo we rero abereka ko bagomba gushakashaka ikiribwa n'ikinyobwa bidashira umugati w'ubugingo kwa tari manu ya indi y'abasekuruza babo baririye mu butayu kwa ahubwo ari we mugati nyawo wamanutse mu ijuru akazanira isi umukiro kandi n'umubiri we n'amaraso ye nibyo mugati bavandimwe rero natwe tureke kwijujuta rero kuko hari igihe twijujuta kubera byinshi tutumva ngo abayahudi barijujuse muri uwo kwijujuta hari harimo guhakana hari harimo gupinga ngo uyu nguyu bavuga arabikura hehe ko tumuzi ko ibyo tubizi natwe tureke kwijujuta ahubwo twakire kuko gusanga Yesu tubihabwa n'Imana Data nkuko yabitubwiye twakire iryo yobera twakire uko kuri maze natwe twakire iryo funguro rizatugeza mu bugingo bw'iteka tumusabe guhora turihabwa kandi twiteguye turihabwane ukwemera kuko tuzi ko icyo atubwira ari ukuri nimwakire murye uyu ni umubiri wanjye mwakire munywe aya ni amaraso yanjye igihe cyose yavuze ijambo ryahindutse igikorwa igihe cyose yajyaga gukora igitangaza yaravugaga maze ibyo yifuza bikabaho kuki ku mugati na divayi avuga ko bihinduka umubiri we n'amaraso ye bitabukuri tuzi kandi ko ibyo avuga ari ukuri buri gihe natwe rero igihe tumuhabwa ku meza matagatifu tujye tumva ko ari we koko kandi ko atubereye imbaraga atubereye urumuri mu rugendo rw'icuraburindi rw'ijoro dushobora kugenda maze natwe iryo funguro rizatugeze kuri wa musozi mutagatifu twese turangamiye
umusozi w'Imana aho tuzatura tugatunganirwa ubuziraherezo. Nyagasani Yesu nabane namwe. Muhaguruke twamaze kwemera kwacu. Nemera kwimana harimwe.